Uburyo buzwi nka Safe Moto na application ikoreshwa yifashishije telefone za smartphones zirimo ikoranabuhanga rikoresha ubuhanga bwa satellite aribyo GPS. Ibi kandi bifasha kumenya aho wifuza umumotari aherereye, umuvuduko moto igenderaho ije kumufata, ndetse n'igihe gikoreshwa ngo umumotari abe ageze ku mugenzi. Bamwe mu bakuru uyu mwuga batangaza ko batakivunika cyane bashakisha abagenzi nk'uko babikoraga mbere. Ibi kandi bituma n'amafaranga babonaga yarazamutse, kuko bakoreshaga esanse nyinshi mu kuzenguruka uduce dutandukanye bashakisha abagenzi. Ntarinjiramo ninjizaga nk'ibihumbi birindwi ku munsi, ariko ubu ngubu icumi ndabibona cyase nkarenzaho bitewe n'abakiriya ba Safe Moto nagiye mbona. Ibasha kukwereka umuvuduko wari uriho, hanyuma bajya no kukwereka bakakwereka umuvuduko wagenderagaho umugenzi ngo yabona wanaje unagenda nabi, rimwe na rimwe ngo nta nagutega. Hari ukuntu abigenza kugira ngo akurikirane amenye ahantu uri ujye kumufata mu buryo bukoroheye. Urumva byatubiye inyungu nziza, kuko esanse yacu ntabwo yagira ashira cyane, kandi hari nk'igihe nk'umuntu afite kugenda ukabava nko kujya Rwanda gisi nta mugenzi urabona uturutse nk'iremera, ariko urumva ko uri kugenda uzi neza ko hari umuntu ugiye gutora, byaba ari byiza kurushaho. Umuyobozi mukuru uhagarariye itsinda ryakoze iyi application Nash Barrett atangaza ko uretse kubifasha abagenzi n'abakora umwuga wo gutwara abantu kuri moto muri rusange, ngo inagabanye n'umubare w'impanuka zaterwaga n'abatwara moto hirya no hino mu gihugu. Absolutely, driver error is a big part of traffic fatalities. Mu byukuri abatwara ibinyabiziga nibo nkomoka ya mbere ku mpfu ziterwa n'impanuka zo mu muhanda muri Kigali. 80% zikaba ziva ku batwara abantu kuri moto. Kubw'ibyo idufasha kureba imitwarire y'umumotari kugira ngo atabangamire umugenzi. You never be sick again. It doesn't mean that you shouldn't take the vaccine. Kugeza ubu buryo bukoreshwa n'abantu basaga 20 buri munsi, ugendeye ku mpuzandengo y'abamaze kwitabira gukoresha ubu buryo. Boniface Sibomuremyi, Televiziyo Rwanda, i Kigali.